mukecuru Munyana yakomeje kutuganirira inkuru y'ubuto bwe yamugejeje ku buryo yaje kureba kandi yari yaravukanye ubumuga bwo kutabona. Yakomeje agira ati nk'uko bigenda mu rugamba buri wese abagomba kugira igice ashyigikira kandi akenshi abushyigikiye ububa n'abazatsinda. Nta kabuza kuko umugambi mamuzi ko mwawiganye ubuhanga, ntabwo muba muri gutekereza ku rundi ruhande narwo ruba rufite abahanga nk'abanyu. Gusa kuri njye nasanze intambara nta n'umwe uyitsinda, bose barahomba cyane cyane nk'iwacu mu baryama, aho twese twari abavandimwe duhuje byose ku buryo hafi ya twese twari abavandimwe, amasano yacu yari aya hafi. Mama yirengagije ko kanyandekwe yamugororeye ndetse akamufasha, nawe yemera ko impinduka zigomba kubaho, nuko ashyigikira bari ku ruhande rurwanya kanyandekwe. Nakuze numva inkuru ko kanyandekwe na data bari inshuti, ku buryo bagabiranaga inka yewe, nuko habayeho ibyago nkavuka ndi impumyi. Data yari yarasize antanze ku muryango wa bakanyandekwe ngo nzababere umukazana. Ibyo byose nabihurizaga mu mutwe nkibaza impamvu mama yemeye kurwanya kanyandekwe, ndetse wacu mu rugo akaba ariho hahinduka ho gutegurira iyo migambi mibisha yo kumarana hagati yacu. Ibyaberaga mu gace k'iwacu nabikurikiraniraga hafi cyane. Numva kanyandekwe namubwira ibiri kumutegurirwa, natekereza ko mama ari muri uwo mugambi nkacika intege, kuko urukundo nakundaga mama rwari rwinshi cyane. Sinari kwifuza ko hari ikibi kimubaho. Akenshi inama zabo zabaga buri joro, nakumva uko bari gutegura kwica kanyandekwe nkumva ni ibintu bizaba byoroshye cyane, ku buryo ba rubanda rugufite utari kubirenganiramo. Ariko kuko abanyarwanda baciye umugani bagira bati aho inzovu zirwaniye ibyatsi nibyo biharenganira, ntabwo babeshye. Natekerezaga ku bantu bishwe n'amapfa, nkongera nkareba abazicwa n'iryo hangana rya kanyandekwe n'abamurwanya, nkabona umuryango w'abaryama uracitse burundu. Nibaza impamvu batigiye isomo kuri baseka batigiza, kuko nabo babaye mu ntambara nkiza ariko nta kindi zabagejejeho usibye gutakaza ubutaka bwabo. Nta gitekerezo nari nemerewe gutanga muri izo nama, yewe habe n'inyunganizi, kwari ukuba mu gikari ubundi nkumvira. Umenye iyo bamenya ko nabumvirizaga bari bunyice, kuko babikoranaga ubwitonzi bwinshi ndetse n'amabanga hagati yabo. Ntibari kwemera ko hari undi muntu wabyumva atari mu mugambi wabo. Mu bihe bibi n'ibyiza urwango n'urukundo burya biba biri aho hafi uko byamera kose. Cyizere nawe ntiyari agisiba mu rugo, aje kureba nikuze, gusa kenshi yajya gutaha akabanza akansezeraho. Byageze aho numva ni nk'ibisanzwe, kuko n'ubukwe bwabo bari batangiye kubutekerezaho ndetse no kubushakira itariki. Abantu bo mu rusisiro rwacu nabo bari batangiye kubimenya. Numva binshimishije kumva nikuze agiye kuva mu rugo akajya gushinga urugo rwe. Nta kindi namwifuriza guretse ibyiza gusa mu buzima bwe. Nubwo yagiraga umushiha mwinshi, ariko imyaka nari maranye nawe nari maze kubimenyera. Icyo ntari nzi ni uko nari ngiye kuba inzitizi ku bukwe bwe, nubwo atari njye wabishakaga. Imitima y'abantu ni amayobera. Kumenya ibyo banga n'ibyo bakunda biragoye, kuko abantu bahinduka kurusha ikirere. Hari byinshi urukundo rutuzanira, ubundi tukarushakira amazina atandukanye. Bamwe bati urukundo ni impumyi, abandi bati mu rwihorere ni igipfamatwi, kuko urukundo ruratuvanga. Rimwe na rimwe tukibaza impamvu yarwo bikatuyobera, buri wese akaruvuga uko rumubereye, bamwe ugasanga rwarabaryoheye, abandi ugasanga rwarababihiye kurusha umuravumba. Bamwe baba baruvuma, abandi baba barusingiza, abandi baruhimbira indirimbo n'ibisigo byo kurutaka. Gusa hirya y'ubwo buzima hari abari kuruhimbira inganzo yo kurwamagana, ari nako babaza umuremyi bati kuki watumye dukundana. Mbese inkuru z'urukundo muri iyi si ni amayobera gusa. Ntwari nari ntangiye kumwibagirwa,
ariko mwirongiwe wangumye mu mutwe kugeza na nubu rimwe nizeraga ko akiriho ari ku mutima ukambwira ngo uribeshya ibyo nibyo ushaka ko biba ntwari yarapfuye byakire Nashinguye ntwari n'umwirongiwe mu mutima wanjye ubundi nemera ubuzima bwanjye gukomeza kera kabaye Cyizere yantumyeho bucura ambwira ko nkeneye cyane nkajya kumufasha gutegurira nikuza impano nuko nsubiza bucura mubwira nti genda umubwire ko bitashoboka kuko sinategura impano ntabona ubwo butumwa bwageze kuri Cyizere ariko yica amatwi asubiza bucura ku impano akeneye ko mufasha gushaka itagombera amaso ahubwo igombera umutima aho nari nsinzwe naremeye ubwo dushyiraho umunsi wo guhuriraho byose bucura niwe wabidufashije umunsi ugeze nashatse kubwira nikuze ko ngiye guhura n'uzaba umugabo we wahazaza ariko bucura arambuza ambwira ko ari ibanga rikomeye agira aturamenyura menye Cyizere yateguye kubiza bamwibanga nikuza atabizi rero utica ibyo Cyizere yateguye nabyemeye gutyo nubaha icyo cyifuzo ubundi bucura aranyobora anyerekana aho twari tugiye guhurira na Cyizere nuko tuhageze bucura ati ngaho sigara hano umutegereze numvaga aribwo bwa mbere ngeze ahantu nkaho akayaga keza kari guhuha impumuro z'amoko menshi y'indabyo hari heza kuhumva gusa kuhareba umenya byari byiza kurusha sinari gupfa kwemerera bucura ko agenda naramubwiye nti ho yagumana nanjye kugeza Cyizere namaze kumusaba kugumana nanjye ntangira kugira ubwoba bw'ibigiye kuba kuko numvise bidasanzwe aho narindi naho ntihari hasanzwe bucura yarankundiye atangira kunganiriza utuntu twinshi cyane nuko mbonye Cyizere atinze mbaza bucura ntiko Cyizere yatinze reka twitahire Bucura yansubije aseka ati ntabwo yatinze ahubwo nitwe twaje kare ariko bari hafi yo kugera hano ihangane gatoya Nageze amatsiko y'impamvu twaje kare ntituzire kugiye mbaza bucura nti kuki wanzanye hakiri kare Bucura yansubije ko twari turi kujijisha nikuze ngo atamenye ibyo ari byo nkiri kumutonganya numvishe ibirenge biri gusatiraho turi ngiye kuvuga bucura aritanguranwa ati Cyizere araje reka ngende namubwiye ndi kumwongorera nti ntuge kure uburi hafi ndumva mfite ubwoba bucura aransubiza ati humura ntacyo uraba ahubwo mpita muca mu ijambo mubwira nti wowe uburi hafi kandi nta bindi bucura yaremeye ubundi yegera hirya uko ibirenge bye byari biri kurenga niko ibirenge bya Cyizere byari biri kunsatira Cyizere yangeze iruhande aranyegera muhe ikiganza ngo musuhuze aracyanga ndamubaza nti urashaka iki aransubiza ati ndashaka kumpobera kuko nari ngukumbuye cyane Ayo magambo yankoze ku mutima ndambura ibiganza ndamuhobera nawe arankomeza cyane anyibutsa ntwari nakunza kansiga amaze kumpobera tuje mu ijwi rye aravuga turakoze Cyizere yakundaga kunshimira kuri buri kintu cyose nabaga mukoreye ibyo byaranshimishaga cyane kuko nawe nabonye ko ampa agaciro nyuma yo gusuhuzanya Nahise nihuta nti ngaho mbwira uko ndagufasha dutoranya impano zo guha mukuru wanjye na ko umugore wawe wahazaza Cyizere atuje aransubiza atumbabarire kuko nakubeshye nari nzi ko ninkubwiza ukuri utaremera kuza Nagize amatsiko ndamubaza nti none kubera iki ndaha nako nge nawe turaha numvishe binyobeye numva natabaza ngahamagara bucura Cyizere yikije imitima ndi kumva umutima uratera cyane ibimenyetso nari mbeheruka kubyumva kuri ntwari Cyizere arambwira ati cara tuganira kanya gatoya yaramfasha aranyicaza ibibazo ari byinshi kuri nge gusa nawe numva gahangayitse
umutima utari hamwe haciyemo igihe nta uvuga umenye yari yabuze aho heragira icyambwira amatsiko yari menshi kera kabaye Cyizere araterura arambwira ati munyana we nari mperuka kumva umuntu mpamagara mu ijwi nk'iryo kera ntwara ari kuvuza umwirongi we Nateze amatwi Cyizere akomeza agira ati nukuru uri mwiza cyane uri mwiza pe Yabivuza asohora umwuka mwinshi mu kanwa cye ariko ntibyabujije ijwi rye kuba ryiza nanjye mu ijwi rituje nti urakoze abarongi yaranshimira ati nawe urakoze Natangiye gutekereza byinshi kuko nari ntunguwe no kumva amagambo avugwa n'umugabo wanikuze mukuru wanjye Cyizere ntiyarekeye aho gutigisa umutima wanjye yarakomeje ati uko ntazi bizabejo niko ntazi biri kumbaho rimwe na rimwe ndikumva ndi mukuri gusa mu kandi kanya nkumva natani sinzi niba ndabaza uyu mutima cyangwa ndabaza ubwonko cyangwa nkabaza amaso ye yakubonye n'ukuri byanyobeye Muri ayo magambo yose yavuze nta na rimwe nigeze numvamo ntabwo nigeze nsobanukirwa nuko ndamubaza nti ese ufite ikihe kibazo cyaguhejeje mu rungabangabo Cyizere amfata ikiganza tuje cyane agira ate suremera kumfasha mu kibazo mfite kuko ndaremerewe nkeneye uwantura umutwaro maze igihe nikoreye Nabanje kumwiyaka mukora ku mutwe ngo numve ibyo bintu yikoreye nkabakabye ku mutwe numva uriho ubusa uretse umusatsi wari wogoshe neza cyane nuko ndamubaza nti ese ko numva nta kintu wikoreye none ndagufasha iki Cyizere yafashe ikiganza cyanjye agikoza ku mutima we nuko arambwira ati umutwaro nikoreye uraha hano mu mutima wanjye nihuri Numvise nkonje ndamwiyaka numva ngize ubwoba bwinshi cyane mu gihe nkiri muri urwo rujije akomeza agira ati munyana we uyu mutima wanjye uragukunda kumva iryo jambo byarandenze amagambo yanjye ashira ivuga mbora yo mira nayo ncira umutima wanjye utera bidasanzwe nibaza igisubizo namusubiza ndakibura ngiye kugira icyo mvuga yanciye mu ijambo arambwira ati si umutima gusa ahubwo n'ubwenge bwanjye udasize amaso yanjye byose biragukunda niyo mpa sinari kwemera ko agira irindi jambo avuga namuciye mu ijambo ndabihakana nti oya ntabwo bishoboka uri umugabo wa mukuru wanjye ibyo ntabwo bishoboka Cyizere yikije imitima numva koko nawe byamuyobeye ariko urukundo umenya ari impumyi koko natangiye kwibaza ubwiza mfite bwatuma Cyizere mpitamo imbere ya nikuze biranyobera Cyizere amfata ibiganza ndemamo Cyizere agira ati ntabwo nabyibagiye ko maze igihe kitari gito nkundana na nikuze ariko sinakwirengagiza ko ngukunda ayo magambo nayafashe nko gusara ariko koko nta kabuza umenya Cyizere yari yasaze mu matsiko menshi cyane naramubajije nti ukubera icyo wamaze imyaka yose ubeshya mukuru wanjye kumukunda Cyizere ntiyari afite ibyo kunsobanurira ariko ku mutima we wateraga numvaga mu rukundo gusa sinari kumenya ko ari urukundo rwanjye cyangwa se urukundo akunda nikuze nge nari mu rungabangabo ntangira kwicuza impamvu nemeye kuza narahagurutse ndamubwira nti reka ntahe Cyizere aramfata arankomeza anyinginga ati ntundakarire kuko nkubwiye ukuri kuri ku mutima wanjye sinzi uko byaje gusa nisanze ngukunda yavugaga ijambo kunkunda nkumva biramworoheye mu gihe njyewe byari biri kundemerera cyane Cyizere yarazi ko ari kwitura umutwaro ariko ntamenye ko ari kuwunyikoreza
kandi njye nta mbaraga nari mfite zo kuwikorera. Namusabye kundekura kandeka nkagenda. Nta yandi mahitamo yari afite uretse kubaha ibyo mubwiye. Yarandekuye arambwira aturabeho Munyana nkunda. Nahindukiye ntacyo musubije nsigari kwitsa imitima. Bya buri kanya ngenda ndi gusakuza nti bucura we ngwino dutahe. Bucura nawe ntiyantindiye yaraje turataha. Gusinzira yose ntari kuvuga ari nako afite amatsiko y'ibyambayeho kuko yumvaga akababaro mu mpumeko no mu mvugo byanjye. Sinzi aho nari guhera mubwira iby'ikiganiro cyanjye na Cyizere kuko byari ubusazi. Twacumye urugendo n'amasaha nayo ari kwicuma. Amaherezo y'inzira ni mu nzu. Twageze mu rugo nsanga mama yatumijeho ba masenge n'abandi bantu bo mu muryango ngo bamufashe gutangira gutegura ubukwe bwa nikuze na Cyizere. Bose nta n'umwe washatse kunsuhuza kuko bavugaga ko nabahumanya. Ibyo ariko nari narabimenyereye. Basuhuje Bucura ndetse bamuha n'impano bari bamugeneye. Ubwo nerekeza mu nzu nabo bakomeza gutegura ubukwe bwabo. Mu gihe ninjiraga mu nzu nari ndi kwibaza nti ese ubu bukwe buzataha cyangwa